Hari byinshi ukeneye kumenya, uko bikorwa n'uko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV. Menya ibitera abagore bamwe guhora bashaka gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se guhora bumva bashaka kuryamana n'abagabo. Ubusanzwe abagore bagira ubushake buke mu gukora imibonano mpuzabitsina ugereranyije n'abagabo. Abaganga bagaragaza ko ibi biterwa n'uko umusemburo wa testosterone uba ari mwinshi ku bagabo ugereranyije n'abagore, kuko ugereranyije ku bagore uwo bafite ni 1/10 cy'uw'abagabo. Gusa ariko nanone biratangaje, kuko burya hari n'abagore bagira uyu musemburo wa testosterone mwinshi, bikaba byamuzamurira ubushake bwo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina kurusha umugabo. Ariko nyamara si uyu musemburo gusa ushobora kubitera, ahubwo ndaje nkubwire n'ibindi. Ubushake burya bukabije cyangwa kugira irari ryinshi ku bagore biterwa n'iki nanone? Mu buzima bw'abashakanye, kwishimirana imibonano no kuyikora ukarangiza ku mpande zombi niryo shingiro ry'umunezero mu rugo. Nyamara kandi nanone kubikunda cyane, noneho by'umwihariko ku mugore, bishobora kuzana ibindi bibazo. Nubwo hejuru twavuze ko umusemburo wa testosterone ari wo uri ku isonga mu kubitera, hari n'izindi mpamvu zinyuranye zishobora kubitera. Icya mbere burya nakubwira ni nk'ubuzima. Ubuzima, nubwo atari kenshi ku buzima bwite bw'umugore ashobora gutuma ahora yumva ashaka kuryamana n'umugabo, ariko hari n'igihe burya guhorana ubushake bishobora guturuka ku kuntu abayeho cyangwa indwara runaka. Ibi bikosorwa iyo aganiriye na muganga, noneho cya kibazo cyavaho na rya rari rikaba ryagabanyuka. Ibiyobyabwenge n'inzoga, ibi nabyo bishobora gutuma umugore ashobora gutuma ahora yumva ashaka imibonano. Abagore bamwe bakoresha ibiyobyabwenge kimwe n'abanywa amayoga, cyane cyane akaze, bahorana ubushake bwo gukora imibonano. Kuvura uyu mugore ni ukumufasha kureka ibi bimutera, kenshi bikozwe n'uwo babana cyangwa umuganga w'indwara zo mu mutwe. Iyo bibaye ngombwa hatangwa n'imiti. Ikindi nakubwira gishobora kubitera burya ku mugore ni imikorere mibi y'ubwonko. Umugore ufite iki kibazo akenshi birangwa n'uko ashaka cyane gukora imibonano. Ubu burwayi buba hagati y'ibice bibiri: biva ku kugira ingufu nyinshi bizwi nka mania, bikagera ku kwiheba no kwigunga. Usanga uyu ugira ubuzima buhindagurika, rimwe na rimwe ubona ameze nk'uwataye umutwe ndetse afite ingufu nyinshi, ubundi ugasanga yajunjamye, mbese byamucanze. Imiti hamwe n'ubujyanama bifasha ubu burwayi. Imiti ya depression hamwe n'ubujyanama burya nibyo bifasha uyu murwayi. Ikindi nakubwira ni imikorere mibi y'impindura cyangwa se imikorere mibi ya pancreas, icyo twita pancreas mu rurimi rw'Icyongereza. Nubwo bidakunze kubaho, ariko hari igihe impindura cyangwa se pancreas ibyimba, bigatuma ikora imisemburo myinshi ya insuline, glucagon na somatostatine, nuko iyo misemburo igatera indi misemburo y'umubiri gukora nabi, bikongera ubu bushake ku mugore. Nanone ikindi nakubwira burya bishobora kubitera ku mugore ni uburwayi bwo kurangiza bihoraho. Iki ni ikibazo gikomeye kurenza ibindi, aho umugore arangiza bikamurenga ndetse agahita yongera kwifuza kubikora. Umugore ufite iki kibazo niyo wamukora ku bubere gusa ahita arangiza. Ibi rero bikaba bishatse kuvuga ko burya ku buryo ngo ku munsi ashobora kurangiza inshuro nyinshi. Kubera ko amaraso ahora atembera ari menshi, nibyo bituma bihora ashaka kubikora buri kanya. Ikindi nakubwira nanone ni imikorere idasanzwe y'imvubura za adrenaline. Iyi nayo ni indi mpamvu itera ubushake bwinshi, kuko hakorwa imisemburo myinshi ya adrenaline. Imiti nayo imwe n'imwe ishobora burya kubigiramo uruhare. Imiti imwe n'imwe nayo ishobora kubigiramo uruhare nka epinephrine. Uretse izo tuvuze haruguru, hari n'izindi mpamvu zimwe na zimwe zidahoraho zongera ubushake bwinshi budasanzwe. Imwe mu miti ikoreshwa mu kwica udukoko mu bihingwa ishobora gutera imikorere mibi y'iyi misemburo. Ikindi, ubwigunge. Ubwigunge. Ubwigunge n'agahinda nabyo hari aho bitera gushaka imibonano, dore cyane cyane ko bizwi ko iyo umugore cyangwa se umugabo nuko arangije bituma yumva atuje kandi aruhutse. Kuba umugore atwite nabyo byongera ubushake. Ibi biterwa n'uko imisemburo myinshi irekurwa iyo umugore atwite. Iyi misemburo ituma amabere abyimba ndetse n'igitsina kikabyimba kubera amaraso atembera ari menshi, bigatuma ubushake bwiyongera. Gusa uko inda igenda ikura bigenda birangira cyangwa se bikagenda bigabanuka. Ikindi nakubwira ni umusemburo wa testosterone. Uyu musemburo wa testosterone ugira uruhare runini cyane. Umusemburo wa testosterone, nk'uko twatangiye tubivuga, niwo uza ku isonga mu bitera umugore kugira ubushake bwinshi. Uyu musemburo ukabura igice cy'ubwonko gishinzwe kongera ububobere. Niyo mpamvu mu gihe cy'uburumbuke naho ubushake bwiyongera, kuko ububobere buba bwiyongereye. Ku bagore bamwe iyo bacuze, kuko imisemburo y'abagore iba iri gushira, nabo bagira ubushake kuko testosterone yo iba itagabanyutse. Ibi muri rusange bikorwa bite? Hari ibintu binyuranye ushobora gukora ugahangana n'iki kibazo. Abagore bamwe bafata inyongera za estrogene, siporo zo gukoresha ingufu nko kubyina, kwiruka n'imirimo yindi y'ingufu nabyo birafasha. Gutekereza ku bindi bidafite aho bihuriye n'imibonano nabyo birafasha, nko kuririmba, meditation cyangwa se koga, gutembera nabyo birafasha. Ikindi ni imiti ibuza ikorwa rya testosterone izwi nka anti androgène, nayo irakoreshwa mu gutuma ubushake bugabanuka. Kurangiza byaba kenshi cyangwa gake bireba cyane cyane ubuzima bw'imyororokere, cyane cyane burya ni ku bagore. Reka ngushimire wowe ukurikirana ibiganiro byacu, by'umwihariko wowe wakanze subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu. Ndizera neza yuko biragufasha kandi uravana inama ndetse n'inyunganizi zigiye zitandukanye ku buzima bwawe. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, twongeye guhura mu biganiro bigiye bitandukanye. Hari byinshi ukeneye kumenya uko bikorwa n'uko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV.